nibyo urakoze cyane muhereze nawe ndetse wafata na kiriya kirahure kindi bakakiguhereza vuba ku buzima bwacu murakoze cyane muduhereze ariko natwe tumweho mubigenze kwa kundi yego murakoze cyane nibyo ati sheri naragukunze nawe sama kandi wakiriwe neza murakoze cyane rero Brigitte nimumwakire kuko turi kwihuta nimumwakire nimumwakire vuba vuba byaba byiza mumwakiye Brigitte noneho akatugeza mu gikari akatwinjiza ku yandi mafunguro meza akabwira Gabi yuko aha mu rugo bitarangirira aha ngaha gusa ahubwo birangirira no ku meza rero Gabi nawe kandi Brigitte mwakomeza mubisobanukiwe yabanje kumukunda rero ngo icyo navuze yakibonye icyo mukundira yumva vuba vuba n'umusore yumva vuba vuba cyane rwose ati Brigitte naragukunze rwose niyo mpamvu ari njye banje kukwakira ati ryoherwa mukunzi kandi ntuzicwe n'inzara nibyo rwose Gabi urakoze cyane kwakira Brigitte ndetse ntabwo uzamuha kuri ako gusa ariko burya Brigitte nawe azabanza kwakire ariko uzamenye yuko azaba akeneyemo n'ibitunga umubiri ndetse n'ibitera imbaraga ku mpande zose nuko nguko ati mukundwa ryoherwa niki n'icyubaka umubiri rwose kandi nifuza yuko umubiri wawe ukomeza kubakwa Brigitte nawe ati burya rero sheri wankunze nanjye ngukunda rwose nanjye sheri naragukundaga rwose dore ngiki kimenyetso ngiki ati mugabo mwiza mugabo nkunda ryoherwa kandi uyu munsi ni uwawe murakoze rero murakoze cyane nasaba kuko turi kwihuta amashyi mukayaniza n'impundu nyinshi noneho tugasaba Gabi akahindukira ndetse na Brigitte bakerekeza mu byicaro noneho bakaba baruhutse noneho tugasaba n'abandi basaza bakuru bandaba ndetse n'abapapa nabo bakaza kwegera hejuru noneho uyu mwanya tukaza kuwukomeza ariko turaza kuwukomeza muri ubu buryo muze kumbabarira abasaza kandi muze kumara uyu mwanya nkomeze muyobore muze kunyemerera ariko ndaza kuyobora muraza no kunyemerera Brigitte ndetse na Gabi nibaza kumva bamaze kugubwa neza ndetse n'ikinyobwa kibamaze kongera kunyota ni uko nta muntu ufite ikinyobwa sinzamuyakire cyageze imana ishimwe rero mujye mukomeza munasomeho kandi munanyweho rero Brigitte nimuza kuba mwumvishe mumaze kugubwa